bakunzi bahoraho live tuongeye kubasuhuza tugiye kubaganira ku burwayi ariko ubundi tutazi ko ari indwara ikibazo cy'umunaniro ukabije urimo n'umuhangayiko anxiety anxiety cyangwa se guhangayika ukumva ufite ubwoba ndetse muri icyo gihe ukumva ufite na stress cyangwa se umujagararo uhangayitse ubabaye ariko ufite n'ubwoba n'uburyo bw'ubwoba burimo uwo muhangayiko nyine burimo n'icyo kibazo cyo kumva utameze neza kumva uhangayitse ubwabyo byitwa indwara ni indwara ni indwara bita anxiety iyo ni indwara kandi yibasira igice cy'ubwonko akaba ari indwara y'ubwonko ifata abantu benshi ndetse buri munsi hari abantu bahura n'icyo kibazo cy'ubwo burwayi hari abantu baba basanzwe babufite hari n'abandi buri munsi bagenda biyongera ku mubare w'abandi bafite ubwo burwayi rero uburwayi bwo guhangayika bwo kugira umuhangayiko ukabije urimo n'ubwoba urimo no kumva uhangayitse ukumva uri world uri ufite fear ufite stress mu gihe kimwe iyo ndwara ikunze kuba ku bantu benshi ndetse abenshi ntago wamenya umubare wabo ariko nawe ushobora kuba ugira ibyo bibazo hari n'abandi bashobora kuba bagira ibibazo kuba dukurikiye icyo kibazo cya anxiety cyo kumva ubabaye kumva ufite umuhangayiko kumva urahangayitse kandi byose bikabera mu gihe kimwe kumva ufite n'umunaniro ukabije ufite stress ibyo bintu bitatu biri kumwe ubwoba kumva uhangayitse no kumva ufite umunaniro ukabije ibyo bibazo iyo bibereye icyarimwe tubyita indwara bita anxiety nubwo koro bw'indwara yangiza ubwonko abandi tubifata nk'ibintu bisanzwe ariko n'uburwayi bw'ubwonko n'uburwayi bwo mu mutwe gusanzwe cyangwa se tumenyereye benshi kubera n'ibihe abantu benshi barimo mu isi ya none muri iki gihe aho tugeze ubwo burwayi bufite abantu benshi bafite icyo kibazo ariko abenshi ntago bashobora kugera kwa muganga ntago bashobora kugera ku bavuzi batandukanye mu buryo butandukanye kugira ngo bamenye niba ari uburwayi koko ariko twajanga kugira ngo tubasobanurire ko ubwo ari uburwayi numva uhangayitse ukumva ufite ubwoba ukumva kandi ufite umunaniro ukabije byumenya ko ufite uburwayi ubwo burwayi rero bw'umuhangayiko ukabije cyangwa ubwo burwayi bwo kumva utishimye kumva ufite ubwoba kumva urahangayitse kumva ufite umunaniro ujye wihutira kugera kwa muganga bagufashe dore ko mu buvuzi iyo tubifata nk'uburwayi ni uburwayi bwibasira ubwonko akaba ari uburwayi buhungabanya abantu benshi ndetse bukaba bwanakurikirwa n'izindi ndwara zihungabanya umubiri w'umuntu izo ndwara zihungabanya umubiri w'umuntu aho twasangamo indwara nyinshi zitandukanye ziri metabolic cyangwa zishobora kwibasira umubiri muri rusange rero wavuga ngo biterwa n'iki akenshi ntiwahitumenya neza impamvu ako kanya kereko imaze gusuzuma dore yuko no kugira icyo kibazo bishobora guturuka mu bwana aho umuntu mu gihe cy'ubwana bwaba yarahuye n'ikibazo runaka gitera ibyo bibazo swati bishobora no guturuka ariko kandi mu mirire mu byo turya hari intungamubiri zituma umubiri w'umuntu ugira imbaraga ukagira morale ukagira ubushobozi bwo guhangana n'ibibazo bitandukanye birimo no kuba ubwonko buri bugira imbaraga zo gutekereza neza imbaraga zo gukora imbaraga zo kumva imbaraga zo gutekereza ibyo rero bituruka ku gice cy'ubwonko dore ko n'ubundi ubwonko ari bwo buri centre de coordination cyangwa niyo centre n'ubundi igenga amarangamutima igenga imbaraga zacu igenga n'uburyo dukoramo rero mu gihe umuntu ari kurya neza mu gihe umuntu afite intungamubiri zihagije bimurinda kuba yahura n'uburwayi cyane cyane nk'iyo umuntu afite ikibazo cyo kubura intungamubiri nka vitamine B rimwe iyo bita thiamine icyo gihe ushobora kugira ibyago byo kurwara iyi ndwara ya anxiety indwara y'umuhangayiko ukabije urimo n'uburwayi burimo kumva wihebye kugira ubwoba kumva utishimye ndetse ukurikiraho kugira stress ukanabyuka mu gitondo kumva urahangayitse ufite ubwoba ufite igihunga ugakurikizaho kumva nta mbaraga ufite kumva rwose urahangayitse cyane ibyo ni uburwayi dore yuko mu gihe ufite icyo kibazo wagombye kugana abaganga cyane cyane abaganga mu gihe wagerageje kubyirinda no kwivuza no kwiyitaho ariko kumva ntibivaho ukeneye kugerageza kumenya ko abaganga bashinzwe ibijyanye na psychotherapy cyangwa se uburwayi bwo mu mutwe bagufasha yewe n'abaganga bavura indwara zijyanye n'ubwonko bagufasha ariko cyane cyane nanone ugomba kwita ku mirire yawe
dore yuko kurya neza, kurya amafunguro afite intungamubiri zihagije zuzuye, cyane cyane imbuto n'imboga zikizeho vitamine zo mu bwoko bwa B, by'umwihariko ibinyampeke bifite vitamine B rimwe birafasha mu guhangana n'iki kibazo. Ikindi ni byiza kubona aho uganirira ibibazo by'umwihariko yuhuye n'abaganga babahanga mu byo mu mitekerereze ya muntu no kuvura indwara zibasira ubwonko. Abasayikaterapisiti baragufasha kugira ngo psikoloji yawe, imitekerereze yawe, uko umeze bagufashe, ndetse no mu gihe ufite ibyo bibazo barebe niba ufite karanse ya zimwe mu ntungamubiri nk'ikimenyimenyi. Mu gihe ufite bimwe muri ibyo bibazo, iyo tuguhaye nk'imwe muri product nk'iyo bita energy drink iragufasha cyane, dore yuko ari ikinyobwa cyiza gifite intungamubiri z'ingenzi umubiri wacu ukenera kugira ngo wirinde ibibazo bya anxiety, umunaniro ukabije, gucika intege, guhangayika, yewe no kumva ufite intege nke no kugira ubwoba. Dore yuko iyi energy drink ni ikinyobwa cyiza kandi gikozwe mu buryo bwa gihanga, igafasha umubiri w'umuntu, dore ko iba umuti ukomeye cyane cyane muri icyo kibazo. Dore ko ifite vitamine zo mu bwoko bwa B rimwe, ifite vitamine zo mu bwoko bwa B6 cyangwa B6, ifitemo vitamine C, ndetse ifite n'izindi ntungamubiri zitandukanye. Tuongere tubibutse yuko vitamine B rimwe igira umumaro ukomeye cyane mu kurinda no guhangana n'izi ndwara zijyana no guhungabana k'ubwonko. Mu gihe bikabije cyane, nibyo birumvikana bishobora gutera kubura ibitotsi, bishobora gutera kumva ufite umutima uteraguzwa, ushobora kugira intege nke cyane, ushobora no kumva wihebye ku buryo wiyanze. Aho ngaho ugomba kwihutira kugera kwa muganga kugira ngo tugufashe, tukugire inama. Ushobora no kugera ku ivuriro rikwegereye bagufasha aho kugira ngo ugumane ikibazo, dore ko uburwayi ni bumwe mu burwayi bujyana ku zindi ndwara zikomeye zirimo n'indwara zituma abantu bivutsa ubuzima nko kwiyahura. Ni byiza rero kuzifatirana n'ubu ufite umuntu wawe ufite kimwe muri ibi bibazo, ibibazo by'umuhangayiko ukabije, ibibazo byo kwigunga, ibibazo byo kumva ukamubona atishimye kandi ukamubona ahorana umunaniro. Ni byiza kwihutira kumufasha, ni byiza kwihutira kumugeza ku kwivuriro rikwegereye. Ni ngombwa kumwegera kugira ngo tumurinde ko yahura n'ibibazo birimo no kuba yakwivutsa ubuzima, dore ko bihera ha hari igihe biba byaratangiye umuntu akiri muto cyane, hari igihe umuntu aba yaragiye agira ibibazo bitandukanye mu buzima bwe bikamujyana ku bibazo nk'ibi ngibi bya anxiety, dore yuko ari ibibazo bihungabanya imikorere myiza y'ubwonko bigatuma umuntu yagira ikibazo cyo kwiheba gukabije, ndetse bikaba byajyana kubibazo birimo n'urupfu. Rero muri Horaho Life tubagira inama, tukababwira nuko mwabigenza, dore yuko muri Horaho Life tubafitiye energy drink ikaba ari nziza cyane ku bantu bafite icyo kibazo, dore ko yongera kubagaruramo imbaraga, bakongera kumva bameze neza, bigatuma umubiri wabo ubona intungamubiri z'ingenzi warukeneye kugira ngo ubashe gukora neza, bigatuma ubwonko bwongera gukira kuri gahunda imikorere yabwo, ndetse bigatuma umuntu yongera gukora neza imirimo ye, bikamurinda ibibazo birimo nko kubura ibitotsi, bikamurinda kubura appetit, bikamurinda indwara nka constipation, bikamurinda ikibazo kimeze nk'icyo bita amapalpitation cardiaque, kwa kudwa mu mutima uteraguzwa, kuva umutima nturi hamwe, ibintu byo gukonja cyane cyangwa kugira ubushyuhe bukabije, yewe harimo no kumva ufite isereri cyangwa ukajya wumva uzungerera, ndetse ibibazo by'umugongo n'umutwe bigenda bivaho, ugasigara wumva umeze neza, ukumva ufite morale, ugakomeza imirimo yawe. Rero nta handi wasanga serivisi zagufasha uretse muri Horaho Life, dore ko dukora mu mujyi wa Kigali kwa Rubangura, ni muri etaje 3 muryango 302. Mujye mwibuka no kuduhamagara mu gihe mudukeneye kugira ngo tubagire inama, ni kuri 0788 6 9 8 13. Kandi inama ku buzima iwacu n'ubuntu, kubagira inama ubuzima bwiza nibwo bukungu, kandi dufatanyije tugera kuri byinshi, tukabungabunga ubuzima, mugira amahoro, ubuzima bwiza tubuharanire, nta kindi twabugura.